Mujye mu ngaruka mugura raundi. Nuko binameze. Nta wakanga gushyira. Nababoneye. Ino babies. Kanze ngore nemeze bosi. Bose. Aho niko ndi umukozi. Nandutenga neza ndushyire ku murayini. Kone nyine buriya tanze ndebe ko ano kugenza nubwo nyine nanye ntago ntakubimeze. Aho bizi se ko nubaze nyine hanza. Basi sa ugurangurira nk'iyangaya. Wenda guhereza nyine njye kwigurira kabisa ntago napfa kumenya nahitamo ya. Yenda shaka nk'ibihumbi ijana na makumyabiri. Ah, ijana na makumyabiri sa bikora. Ndaguhaye mbonye ndaguhaye mfite nyine ndakora. Ese niba uta ibihumbi ijana na makumyabiri utanabibona ubu ngubu ukorera iki? Byaranze rega. Nari nzi ko ari njye ukorera gusa none. Byaranze. Ahubwo reka nze ndebe ko mfite ubwo ndurebere ukuntu bigenda, si byo se? Daza kukurebera. Ubwo se telefone yanjye nyishyuje yera. Nabona yinjiranye sera. Rwagiye nabonaga hano ko shaka karame bos kadogo karame fohan abona nari nambaye ibyenda bimeze nabi ahubwo reka kanze ndebe mu nzu ukuntu bimeze atangira ariko ni amadora umusore ngiye kurya amafaranga mana yanjye abajyama banjye bose noneho ndabagura bose barara mu kabari buraki kandi burazi ko mukunda kandi icyo mukundira ni amafaranga namara kuyama sinzongera kuvugana nawe ni iki kindi nawe muca uko amafaranga ndabanya mu mazeho kwa ruhungururi ntabwo mbizi bose none se telefone yanjye nayo nsize aha ngaha niyo ndiyijyanye sinjye kurandi uko turimo kunzi ko nari nyisize aha ngaha fone yanjye niyo ndiyijyanye Ufashanga nyine. Nangaye se kandi kona ari dukiye. Ni make ariko aya ndaza kuyagwa kuri phone. Aricyo bitwaye se. Banze nyabareda nde barangaye. Kuri phone se urankirira hangaye. Aza kurebayeho ariko ibyo byose biraza kukunyura ndabizi. Biraza kunyura. Wese basi wateganya kuri wungure phone yangaye nyine. Wenda nakubwiye ngo urayigurira. Nzigira ngo nakugurira. Oya wenda we wambwira ati mfite aya naya nanjye nyine ngateganya. Oya uraza kugenza gusubira. Wenda yaguhereza kuri phone. Nti byo. Hanyuma we uraza kugira ukuza kureba ka phone nyine kasobanutse ko umuntu nkawe nyine uri kumwe nanjye kabisa si byo. Ntegereze buriya ninza kumva message ndaza kukubwira. Eh uraza kumbwira nyine kabisa ntari buri. Arenga ndagukunda. Eh. Nubwo si byo. Ari we nyine ubwo ndimo nakora uturimo reka nze ngire ukuntu ndebe ukuntu nkaraba. Ari utuntu nshaka kujya gukora n'iyo ndya gatoya. Ukuntu karaba ubwo ari nubwo aza kumekeza kugura iyo fone.
ndaza kukubwira rikanze ndebe kwenja ko hari umuntu uri buze kumva amafaranga uyu munsi ariko simbizi ko ndabukisha neza wowe ndaza kukubwira ndaza kukwa message yoze kumbwira sa urakoze sa bapeki karame bava hano nyereke ifumbire isambwe ngo unyereke nyitware hano Ingi. Eza wanzani akantu kagasumba aho ngaho sinagasuka ngaho nkareba ko nakikora. Nagufasha uwo ngo. Ya na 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 na. Shaho no bego bushomeri we mbega inzara. Umusatsi uzi ko utagisokore. Ariko se abisi we uzi umukobwa we natumye wenda nzi ko ari we n'inke z'amakiriho. We ni ibiki yankoreye. Ukwezi kose gushira ataraga birababaje rwose ariko wenda reka ndeke kwiye wenda babonaje ntabamenye ariko nawe wasanga ashaka kumpemukira reka ntegereze ndebe karibu Yes, Ubu ngiye nayo mu mazope asigaye nabagenda yivugisha.
Ukwiye kuzimugirira kuko yose nayo bimaze. Ndunda ona aramukarabije pe. Naramukarabije. Ndabira gusa. Igisigaye nuko yibaga igenda ariko. Ibi ngibi nabyo bigiye kugenda. Pfa kwa amafaranga nayo yabonye gusa. Ahubwo se nagiye gukurwa. Na muntu kuntwara na. Uratse dore agiye gukurwa. Kubera amafaranga nari uri amajamasi. Ntabwo bakuntwara nako nakemera bakuntwara. Nacyo ahubwo ngutiye. Yara kujya kuzana amafaranga dore ndutara. Kangende mukandagaza. Ndasigara ndigome hano n'umuntu. Niyo mvuze turimo twari. Kangende. Ihute pe. Ani ihute mukandi ndabonyaza. Ihute ni wa. Ntabwo nini. Bose. Naki. No, you're cool, you're not jealous. Will you move? Ha! Shut Naguri Mok. Ha, because it was in the queue for Zara. Where are you put? You come to Jersey, they return, and a friend of one day. They could not have a cool gym. They come gym, but no way. Sha! They come to Jersey.